Mwaramutse. Hope guys mumeze neza kandi muri kugira ibihe byiza cyane. Nange ndakomeye. Nifuza kugira ngo mbaganirize uyu munsi nk'ibisanzwe. Uyu munsi mfite ikintu nshaka kugira ngo mbaganirizeho guys. Birashoboka yuko uri mu mubano kandi ukaba wifuza yuko mu by'ukuri uyu mubano wanyu waramba, you know, hazema gatotsi mu byo mukora byose, ukumva yuko muri makeya uyu muntu muri kumwe nawe ijana ku ijana n'uwawe no matter what. So hari ibintu bitatu gusa ntekereza muri makeya ushobora gukora, kuko birashoboka ko urimo uribaza kano kanya uti ese niki nakora, ku buryo ibintu byose byaguma biri fresh cyangwa se, you know, hatabayeho impinduka habe na gatoya. So ikintu cya mbere wakora ni ikihe? Nuko ukwiye kutarekura umukunzi wawe aho yicara akumva yuko muri makeya atagikunzwe, cyangwa se muri makeya aho yumva yuko utakimushaka. Hari ibihe bigera ukumva yuko wowe muntu wiyumva yuko nyine watereranywe mu rukundo, ukumva yuko mbese umuntu mwakundanye, umuntu mwatangiriranye, bya bihe byiza byose mwabanyemo, kuri ubu ngubu urabona yuko usa nkaho watereranywe, urumva yuko nta valeur ugifite muri uwo mubano. Iki ni ikintu kimwe nakubwira yuko gituma umubano usenyuka vuba na bwangu, iyo umwe muri mwebwe yiyumva yuko atagifite importance mu rukundo rwanyu, so atagikunzwe cyangwa se atagifite ya attraction yari afite mbere. So iyo wowe muri kumwe utumye yiyumva muri ubwo buryo, ni kimwe mu bintu byihutisha cyane gutuma umubano uhita usenyuka. So ni ikintu rero ukwiye kwirinda niba wifuza mu by'ukuri kurambana ndetse no gukundana cyane n'uyu muntu n'umuri kumwe nawe, ashobora kuba ari umukobwa ari umusore. So ni ukwirinda muri makeya kuba wamutererana ya magambo meza wamubwiraga, kwa kumubwira yuko yasaga neza, you know, kwa kumutera inkunga mu bitugu, mu bitekerezo, you know, ibintu byose wamushyigikiragaho kano kanya, ntubire kure ngo wumve yuko bitagifite akamaro, kuko ni ibintu iyo uri mu rukundo ni ibintu bihoraho kandi bidashobora guhinduka. So mu gihe rero umweretse yuko muri make agifite ka kamaro, agifite bwa bwiza, agifite bya bitekerezo, akiri wa muntu muri makeya wabonye ukumva yuko niwe waremewe, so ni byiza yuko kumya kubimwereka kano kanya. So ikindi ahangaha, iyo ushaka kugira ngo urambane n'umuntu ijana ku ijana, ubuzima buragenda bugahinduka cyane cyane, surtout iyo mumaranye igihe, hari utudefu ugenda ubona hirya no hino, hari ibintu byinshi bitandukanye ubona yuko atari bya bindi watekerezaga, you know, kuko abenshi tujya mu rukundo ugatekereza yuko ibintu byose ni Romeo na Juliet, you know, ibintu byose ari perfect, ariko siko bimera mu rukundo. Akenshi usanga ibintu bigenda bihinduka nabyo, ugasanga uko umuntu wamutekerezaga siko ari, you know, hari utudefo tumwe na tumwe ushobora kugenda uvumbura hirya no hino. So mu kintu nshaka kugira ngo nkwereke yuko niba ukeneye kugira ngo urambane n'umukobwa umusore muri kumwe, no matter what, iyo habayeho ibintu bidasanzwe utabonaga, irinde ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma uca inyuma uwo muntu wawe. So iki kintu nukirinda, kuko tentation ni nyinshi cyane, iyo habayeho intonganya cyangwa se habayeho impinduka cyangwa se, you know, habaye kutumvikana, usanga abenshi birukankira kuba bajya gushaka ahandi bakura
ubura ahari plaisir urugero niba hari umukobwa ubonye mwiza utambutse aho ngaho ukumva yuko mbese niwe waguha umunezero kano kanya cyangwa se ukabona niba hari umuntu you know ari benshi baba bari aho ngaho gusa bashaka kugira ngo baguteshe umutwe so mugihe ubona yuko hajeho tentation nkizo ngizo ni byiza kubihungira kure cyane niba ushaka yuko urambana n'uyu muntu muri kumwe nawe ya nkuko nabivuze ntago byera dengo ibintu byose bihore biri perfect ahubwo dukora uko dushoboye kose kugira ngo urebe yuko waguyaguya urukundo rwanyu so ni byiza yuko wirinda ikintu kere cyo cyose cyaza mu bitekerezo byawe kigatuma muri makeya uca inyuma umukunzi wawe so nukwihangana muri byose ikintu kimwe kizatuma muri makeya urukundo rwanyu rurambana niba wirinze kumuca inyuma yes ikintu cyanyuma hangaha akaba ari cyo kiri très important cyane nacyo you know ubuzima toujours nibwo butuma abantu duhinduka ushaka kuba wara kunza uyu muntu yifite cyangwa se afite you know ikintu ushaka kuba waramubonyeho muri make kikaba ari cyo cyagukuruye cyane ariko kuri ubu ngubu urabona yuko icyo kintu ntago kigihari so abantu turahinduka cyane abantu tuzahora turi abantu ariko niba ufite bwa bumuntu niba ufite bwa bupfura mu gihe ubonye yuko habayeho changement mu buzima katuvuge yuko mwari abakire kano kanya bwa bukire burarangiye kuri ubu ngubu se washatse umuntu cyangwa se murimo murakundana habayeho stress ubuzima burahindutse ibiro biriyongereye cyangwa se biragabanyutse so ntutererana uyu muntu kubera yuko wabonye ko habayeho changement runaka haba mu mutungo haba se kubwiza haba se ku bindi bintu bisanzwe ubona yuko bitari bisanzwe mu gihe mwari muziranye so iki ni kimwe mu bintu muri makeya bizagufasha cyane mu gutuma urambana n'uyu muntu nutita kuba wahinduka kuko ubona yuko habayeho changement mbese mu byiza no mu bibi ubyiyemeze wumve yuko niba waramukunze uko yari ameze kose umwakire ntihagire ikintu cyatuma muri makeya umuvaho kubera yuko habayeho changement yes ni benshi bahinduka ni benshi bava mu rukundo kubera yuko habayeho akantu gatoya gusa gatoya ka changement ukumva yuko ntabwo ugikeneye uwo muntu ahubwo urashaka kugira ngo ujye ahandi kubera ko yabyibushye se kubera yuko se yabuze urugingo runaka ku mubiri we kubera ko se yarwaye indwara runaka ukumva yuko rwa rukundo ya marangamutima wari umufitiye yose ararangiye bitewe n'ako kantu gatoya so, niba ukeneye kugera rero urambane n'umukunzi wawe ubane nawe ijana ku ijana icyo kintu ni ukukivana mu mutwe ahubwo ukavuga uti mu byiza no mu bibi narabyiyemeje uyu muntu tugomba gukundana kandi tukarambana yes nibyo bintu bitatu rero mu by'ukuri ubikurikije byagufasha cyane mu kuba warambana n'umukunzi wawe niba wari ufite icyo gitekerezo wibaza uti ese abarambana nabo ni iki bitaho cyangwa se ababana n'abakunzi babo you know rimwe na rimwe ukabona barasazanye ni iyihe tips bakoresha kugira ngo ibyo bintu byose muri makeya bigerweho ni ukuba nyine utahararutswe cyangwa se uteretse umukunzi wawe yuko wamuhaze cyangwa se atakiri wa wundi wakunze iyo utitaye kuri icyo kintu urugo rwawe cyangwa se urukundo rwanyu rurakomera ikindi ibihe bigenda bihinduka cyane duhura na tentation nyinshi cyane mu buzima niba ubona yuko hari amananiza cyangwa se hari abantu bari kugutega iminsi you know bashaka kugira ngo urukundo rwanyu ruhagarike irinde icyatuma muri makeya uca inyuma
mugenzi wawe ikindi cyanyuma nuko mu byiza no mu bibi ugomba guhagarara kigabo cyangwa se ugaharanira kurwanirira urukundo rwanyu nkurubone rusenyuka ahubwo ukarukomeza wirinda kuba watererana mugenzi wawe kubera yuko habaye impinduka haba mu mafaranga se haba muri uburyo uteye hari ikintu cyahindutse mu byiza no mu bibi muri makeya umwakire kandi umukunde uko ari yes niyo message y'uyu munsi nizera yuko hari iraza gufasha niba igufashije wibuke ukoresha iyi video ifashe nabandi turi kumwe rero imana ibakomeze cyane aho muri hose ciao bye bye.